Nkundira nkwibutse ukuntu, nkundira nkwibutse ukuntu, nkundira nkwibutse ukuntu wansanganye ibyansohokaga, wahanaguye abandizaga, urampusa, urabasiba. Nanjye nzagukunda ukundwa akazi, ubyumve. Urabaruta bigeze kunyura imbere. Impamo yose haraza ubwiza, impanga yawe inogeje neza, mbibona cyane turi ku meza. Cyo reka n'ubu ngira abo mpeza, maze mukundwa nkanabye neza, unjyana impingo nganuza Yezu. Untwaje neza, niwowe nkiza, niwowe mbanza imbere buriza, niwowe ndotero rudasaza. Nkubona ukuza, nkabona ganza, nkabona tuzi yo mu biganza, maze ngatoreramo ubuyanja. Ramba mama wa mwiza, ndotera kaburizo wa mwezi, ku wanjye ukaba akaraso muzi, izuba ntiryagukamye, soko itazarekera. Nkundira imisusire n'imisekere, imiseke n'uduseke iyo dupfunditse mu mpinga y'urutangarika. Nibazaho iyo mbyukurutse umuseso ugasekera irya kibere nk'umuseke, ugacyura agahenda baje bigasubira, ngutekereza mu yindi si ariho ngutembereza. Gusura udahari tugasusuruka, isarura ari inzozi, ubudasiba tugasanza, twitegura gusukira udasaza. Ndurinde rero abasesa, nawe kandi unsogongeze, ungeze aho irahari itansangisha isha, ruzahora iteka rukinda umusha. Ari ntawe ninde se kandi ko ndimo nk'akabuto mu mbere? Nzakunywesha nkumare inyota, nzatibaho ntagukora kandi bitagukoraho, nzakureba bihoraho. Reka mbiture iryo azarugenze duhorane. Gahirahira n'abana mwuru bakampirongo, biyita inyange ari agakungu, mu rukundo ari inkungu. Uru rero rurakuze, kunda ngo ukunde ngo uturemo, unyihe wese hanabe iwanjye, ni nayo yayo, ni nabyo byanjye, kandi ibyanjye ni nabyo byawe. Ahubwo cyo nkugwe mu byano, ngo ukunde rwose nkugire iwanjye iteka, unyumva inyuma n'impande, imbere Imana ihagume bambe. Ah, utanze ibiza abakunzi kweri, nusubira ndaguca byeri. Abana mworo wigeze baguhirunga hahise, niba ujya wibuka undabutswe ukabakumbura ukibarutse, Oya. ndetse ukabakunda byimbitse. Erega maye ndanakurenganya, ibyanjye ntiwigeze ubimenya, sinarashyugumbwe mbigukoza ngo ntagutera kubogoza, nanjye ntari kuguhoza, twembi byari kuduheza, tukikemanga rugikura, izi turya zabaga zirura. Dore nakunze nkiri mutoya, bakuru banjye bati jya woya. Nkunda rwose ntafite ubwoba, ubwenge mbwuzamo umukobwa, mbwira ubwonko ko afite ubwiza, nshira ubute njya kubimubwira. Abanza ndetse no kuzuyaza, nyura ikibunga, arara i Nyanza, ntega umugongo aca mu Buganza, ndetse aratindagira Ruhango, ndetse ubwo tunagirana igihango kigera umunsi tuba imirambo. Chérie, naramukundaga pe, naramusuraga ngasusuruka, yaba asekera agasuka amasaro, namusezera agasuka amarira, tugasuhererwa no gutana, nkumva twaremewe kubana no gupfa byaza, ubwo tukajyana ko ndetse byategetswe na Mana. Ngahora shaho ndi mu mishinga, nkumva vuba tuzarushinga, nkomeza iyarwo ndanayikinga, iby'amabwire ndabimurinda, batuvugaho tukabahinda, tukabapinga bikabarenga, shaha panga wize gahunda. Umwe nakundaga bihamye angana ambwira ko rukamye, umwe wanyemereye kuba umwe, umugani wa sekasiga n'inyakamwe, sigara nsindagurika, nsamba saramusenga, mubuza akanga, numva napfa bakampamba. Ngira agashiha bimwe bisanzwe, kurya bigenda nyine bakwanze. Dore imishinga twapanze, nshoza byibutse uwo nakunze, ngira ngo abyigeho yitonze, nyamara ahubwo akagira ishoza. Amajoro menshi nkarira cyane, atari no mu nda, nkarira atemba, nkagira intimba buri uko ngenda, ngahora numva umutima ubyimba. Ibyo kubyibagirwa ndapanga, umubiri ukunda, umutima wanga. Nenze kwanga ubuzima bwanjye, nenze guhebuka, mbona neshya, nkekakeka icyumuteye, nkanashyugumbwa ngana iyo agiye kandi ataravuze iyo agiye guheba, nsanga ari byo bikwiye. Sindota nagutaye, umbera intambwe indinde sigutenguhe. Haza umunsi ari nawo rero utumye ngutunguza inkuru nk'iyi, umunsi nibuka nkaririmba, amarira narize agasibwa numva, umunsi isura iseka bushyashya, ngasiga ibyo gusuhererwa, umunsi usanze nanze ubwanjye, nanjye ubwanjye nkumva nanzwe, ukama ubundi mbyina uyu munsi, nanjye ubwanjye nkumva nkunzwe, umunsi umusiba simbimenye, ubwo nyamara bwacya bugacya ukundi, kugeza k'uyu nkubona aho ndi namutekereza ntibizi, kuko ubu umaze kumusiba pepe. Umaze kumpa impamvu zindi zituma nanjye ndiho nka king, kandi rwose si igipindi, dore kuri ubu mbona uri kindi findi findi, yaranasibamye haba imyenda irasa nk'iyi. Mbega shanga, urabonabona ubona nk'ubwo mbimenya nuko ntari kubikubwira. Njye nagukundaga kuva kera, kandi n'ubu niwo mugambi, nzakumara agahinda bambi, nzagukunda kugeza kera, iminsi yawe ijya ihora yera, uwawe nanjye akamerwa yera. Numureba akina agapira cyangwa afite udukura akubwira, uvuge ngo amene, nyite Karira, nanjye nkwite Kirimashenge. Gumana iteka umutima utuje, kuguta ntabyo mbona duhuje, mbona n'ubwuzu nabwo tuguje, ndetse ibikenewe turabigwije, ngo duke hombi tugeze bwije, kugeza cya gitindi kije. Gira uburiza mpetuyeture, haba ubuvivu vivure, haba n'ubugira ubuhire, nihaba inkeke kandi umbwire, sinkuboneho nari mubwire. Ndoto ngira ngasingiza, nkunda imvugo itazandiza, mu mfuruka itazasibwa, nungize niwe uzampoza, nkundira ubura uzarama, mbere inzira sinzatana. Kibasumba sumbira batazibukwa, hehe no kubakumbura, nzahore mbona ubikuba, ndinda hato ko mbicuza, byatuma mbaho nibaza, rinda umutima kwiyanga. Nanjye amajuru arinda amajune, naho atamara amakene nzayagutuza, iri ku rundi gusabire, rugaba ridusangize itunda ry'udanangiye, numva uko wankarangiye, nduhe sibu akavuna nawe ugushaka avura k'ibyishimo ruzira urwikekwe mukundwa. Mukunzi unkundire nshutsire iteka, nagusiga bakambika gusa sinzagusiga, humura nzagusiga ibisingiza amagana, amagambo nyereke ngo ukorere utuntu ntaramenya niba udukunda, ariko ntiwicwe n'amatsiko, tuzakina umwishe n'agatiko, nzahamya iteka mu gipimo n'uwawe minega isongoye cyane, cyuma cyungura ubugi, icyotero cy'abataramye, kivugo cy'abakobwa, cyomoro cy'abahungu, ira ba dena inganzo y'urudasaza. Sindota nagutaye, umbera intambwe indinde sigutenguhe. Nkundira nkwibutse ukuntu, nkundira nkwibutse ukuntu, nkundira nkwibutse ukuntu wansanganye ibyansokaga, wahanaguye abandizaga, urampoza urabasiba. Nanjye nzagukunda ukundwa akazi ubyumve, urabaruta bigeze kunyura imbere.